Subiza nkaka. Ese kubera iki umuhungu n'umukobwa iyo bagiye gusambana buri wese akuremo undi myenda? Kubera icyo barangije ntawongera kwambika undi, buri wese yiyambika? Ni ukubera iki? Gasubiza duhuriye muri comment. Subiza naka. Ese ugiye gutira ikibo kwa Roza wagenda uvuga ngo iki? Ugiye gutira ikibo kwa Roza wagenda uvuga ngo iki? Gasubiza duhure muri comment. Subiza naka. Ese nibyo koko igitoki cyoroshya amabuno? Abagore n'abakobwa, nimudusubize, igitoki cyoroshya amabuno? Andika muri comment, duhure muri comment. Subiza naka. Ese ko bavuga ko gukora cyane bituma umuntu atera imbere, ninde urusha abafundi, abayede n'abakarani n'abanyonzi gukora cyane, ko badatera imbere? No. Ko badatera imbere? Subiza muri comment. Subiza naka. Turamutse turi mu marushanwa yo kwirukanka, wowe uri ku mwanya wa gatatu, warangiza ugaca ku muntu wa kabiri, wahita uwa kangahe? Subiza muri comment, dure muri comment. Subiza naka. Ari Bonane na Noheli, habanza iki? Habanza Noheli, habanza Bonane? Subiza. Ari Bonane na Noheli, habanza iki? Andika muri comment, duhurire muri comment. Subiza naka. Ese Imana ni umugore cyangwa ni umugabo? Abakristo, nimudusubize, cyangwa se idini ryose waba usengeramo, nimudusubize, Imana ni umugore cyangwa ni umugabo? Andika muri comment, duhurire muri comment. Subiza naka. Umugore ukorera utarakubyaye yitwa mukaso, naho umugabo ukorera utarakubyaye yitwa nde? Subiza duhurire muri comment. Subiza naka. Ese ko bavuga ko abantu bose basa n'Imana, ubu na Gasuka arasa n'Imana? Rebera uru rutwe, na Gasuka arasa n'Imana? Duhurire muri comment. Subiza naka. Ese urya kugira ngo ubeho cyangwa ubereyeho kurya? Subiza duhurire muri comment. No. Subiza naka. Ese ari Nyabugogo na Nyamirambo niho haba abajura benshi? Subiza duhurire muri comment. Ari Nyabugogo na Nyamirambo niho haba abajura benshi? Gasubiza muri comment, duhurire muri comment.